Umunsi wa gatandatu. Ubuzima ni icumbi ry'igihe gito. Uwiteka ujya unyibutsa ko igihe cyanjye ku isi ari kigufi. Ujya unyibutsa ko iminsi yanjye ibaze kandi ko ubuzima bwanjye buhita vuba. Zaburi ya 39 umurongo wa 5. Ndi hano ku isi igihe gito gusa. Zaburi 119 umurongo wa 19. Ubuzima hano ku isi ni umurimo w'igihe gito. Bibiliya yuzuyemo ibigereranyo bitwereka uburyo ubuzima ari bugufi, ari ubw'igihe gito, iminsi yabwo igahita vuba. Hamwe ubuzima bugereranywa n'igihu, ahandi bugereranywa n'usiganwa yiruka, ahandi ni nko gusuhuza umutima cyangwa umwotsi utumuka. Bibiliya iravuga ngo turabejo hashize kuko iminsi yacu tumara ku isi ihita nk'igicucu. Kugira ngo ukoreshe neza ubuzima bwawe hari amahame abiri utagomba kwibagirwa na rimwe. Icya mbere, ugereranije n'ubuzima bw'iteka, igihe tumara ku isi ni kigufi cyane. Icya kabiri, isi ni ubuturo bwacu bw'igihe gito. Ubwo utazamara igihe kirekire ku isi, ntukayihambireho. Usaba Imana igufashe kubona ubuzima bwawe ku isi nk'uko ibubona. Dawidi yarasenze ati, Uwiteka umfashe kwibuka ko igihe nzamara hano ku isi ari kigufi. Umfashe kumenya neza ko nshigaje igihe gito nkiri ku isi. Inshuro nyinshi Bibiliya igereranya ubuzima hano ku isi nko kuba umusuhuke mu gihugu cy'amahanga. Ubu si bwo buturo bwawe bw'iteka, si ryo herezo ry'urugendo rwawe. Uri hano nk'umugenzi wihitira, nk'umushyitsi usura isi. Bibiliya ikoresha amagambo nk'umunyamahanga, umugenzi, umusuhuke, umwimukira, umushyitsi, umuhisi, ngo yerekane ko igihe tumara hano ku isi ari kigufi. Dawidi yaravuze ati, ndi umusuhuke mu isi. Na Petero abisobanura neza agira ati, ubwo Imana muyita so, mubeho ku isi nk'abaturage b'igihe gito. Muri California aho ntuye, abantu benshi bahimukiye baturutse mu mpande zitandukanye z'isi, baje kuhashaka akazi ariko bagumanye ubwenegihugu bw'aho baturutse. Bene abo basabwa kwiyandikisha, bagahabwa indangamuntu yerekana ko ari abanyamahanga. Yitwa ikarita y'icyatsi, ibahesha uburenganzira bwo gukora nubwo atari abenegihugu. Abakristo nabo bari bakwiye kugira bene ayo makarita mu buryo bw'umwuka kugira ngo tujye duhora twibuka ko iwacu ari mu ijuru. Imana ivuga ko abana bayo bagombye gufata ubuzima bwa hano ku isi uburyo butandukanye n'ubw'abatizera. Ibyo batekereza ni iby'ubu buzima bwa hano ku isi. Twebweho turi abaturage b'ijuru aho umwami wacu Yesu Kristo atuye. Abizera by'ukuri basobanukiwe neza ko agaciro k'ubuzima karenze kure cyane iminsi mike tumara hano ku isi. Uri we by'ukuri azagaragara mu buzima bw'iteka kandi igihugu cyawe cy'ukuri kiri mu ijuru. Umunsi wasobanukiwe n'iryo hame, ntuzongera guhangayikishwa no kurya ubuzima ntacyo usize inyuma ukiri hano ku isi. Imana ituburira yeruye ko hariho akaga iyo tubereyeho kurya ubuzima bwa none hano ku isi, tukagendera ku bitekerezo, guhitamo n'imyitwarire y'abadukikije. Iyo turecwa cyane n'ibishuko by'iyi si, Imana ibyita ubusambanyi bwo mu mwuka. Bibiliya iravuga ngo iyo mukora mutyo muba muhemukira Imana. Niba mushaka kwigendera uko mwishakiye, mucuditse n'isi uko mubiboneye uburyo, muba muhindutse abanzi b'Imana n'ab'inzira zayo. Tekereza igihugu cyawe kikohereje kugihagararira mu gihugu cy'abanzi. Byagusaba kwiga ururimi rushya no kwitoza indi myitwarire n'imico ijyanye n'aho ugiye kugira ngo ubashe kugaragaza ikinyabupfura kandi usohoze umurimo wawe. Kuko waba uri ambasaderi, ntabwo wagenda ngo wirinde kwegera abo watumweho nubwo ari abanzi b'igihugu cyawe. Kugira ngo ushobore gusohoza umurimo wawe, bizagusaba kwegerana nabo no gusabana nabo. Tekereza ariko ugezeho ukagubwa neza, ugakunda icyo gihugu cyane, ukagezaho kirutisha igihugu cyawe kavukire. Urukundo rwawe no kwitanga kwawe byahinduka. Umurimo wawe nk'umuvugizi w'igihugu cyawe, ambasaderi, wadindira. Aho guhagararira igihugu cyawe, watangira kwitwara nk'abanzi bacyo. Bigenze bityo waba wahindutse umugambanyi. Bibiliya iravuga ngo turi intumwa za Kristo mu mahanga. Ikibabaje ni uko benshi bahemukiye umwami wabo n'igihugu cye. Babaye abapfapfa bafata umwanzuro k'ubwo batuye ku isi ari cyo gihugu cyabo. Ariko si byo. Bibiliya ibivuga yeruye igira iti, bakundwa, iyi si siho iwanyu. Bityo mwirinde kuyisusurukiramo. Mwe kunezeza irari ry'umubiri wanyu, mwirengagije ubugingo. Imana ituburira ko tudakwiye kwihambira ku byo tubona mu isi ko ari iby'igihe gito. Tubwirwa ngo abakoresha iby'iyi si babikoresha batarenze urugero kandi batabyihambiraho kuko iyi si n'ibirimo byose bizashira. Ugereranije n'ibindi bihe, ntabwo ubuzima bwigeze bworoha nk'uko bworoheye benshi muri iki gihe mu bihugu bikungahaye. Duhorana ibitumara irungu, ibidusetsa n'abatwitaho. Kubera amatsiko ava mu biturangaza, gukozwa hirya no hino n'ibintu by'inzaduka bikwizwa n'itangazamakuru n'itumanaho bigezweho, amaraha y'uburyo bwinshi byatwegerejwe muri iki gihe, biroroshye kwibagirwa ko kwiruka inyuma ibitunezeza atari yo ntego y'ubuzima. Kuzirikana ko ubuzima ari igihe kigeragezwa, kwibuka ko ari ikibitsanyo, kuzirikana ko ari umurimo w'igihe gito nibyo bizatuma rukuruzi y'ibyo byose itagira imbaraga mu mibereho yacu. Turi hano ngo dutegure imibereho irusha ubwiza iyino mu isi.
Ibyo tubonesha amaso uyu munsi ni iby'igihe gito, biriho uyu munsi, ejo bikaba byagiye. Ariko ibyo tutabona none nibyo by'iteka ryose. Kuba isi atari ubuturo bwacu bw'iteka, nicyo gisobanura impamvu twebwe abakurikira Yesu Kristo duhura n'ibibazo, agahinda ndetse no kwangwa muri iyi si. Ni nacyo gisobanura impamvu amwe mu masezerano y'Imana asa n'adasohora, amasengesho amwe agasa n'adasubizwa, kandi imwe mu bitubaho bigasa n'akarengane. Ni uko tutari twagera ku ndunduro y'inkuru yacu. Kugira ngo idutangire twe kujya twihambira ku by'isi, Imana yaraturetse ngo tujye duhura n'ibitubangamira n'imibabaro mu buzima, bityo duhorane kwifuza kutazigera gushira igihe tukiri hano mu isi. Ntabwo dushobora kunezerwa byuzuye hano ku isi, kuko siko Imana yabiteganije. Isi sibwo buturo bwacu bw'iteka. Twaremewe isi nziza iruta iyi ngiyi. Ntabwo ifi yanezerwa uyituje imusozi, kuko yaremewe kuba mu mazi. Igisiga cya sakabaka ntabwo cyanezerwa ukibujije kuguruka. Ntabwo uzigera unezerwa byimazeyo hano ku isi, kuko waremewe kunezezwa n'ibirenze ibyo uhabona. Uzagira ibihe byo kunezerwa hano ku isi, ariko nta huriro n'ibyo Imana yaguteganirije hanyuma. Gusobanukirwa neza ko ubuzima hano ku isi ari icumbi ry'igihe gito, byagombye guhindura burundu ibyo ushyira imbere. Ibizagira agaciro mu buzima bw'iteka nibyo byagombye guhabwa umwanya wa mbere iyo uhitamo, aho kugendera ku by'igihe gito bishirana n'ubu buzima. Lewis yabivuze neza ngo ibitazahoraho bizahora ari imburamumaro mu buzima. Bibiliya iravuga ngo ntidutumbira ibiboneka, ahubwo tureba ku bitaboneka, kuko ibiboneka ari iby'igihe gito, naho ibitaboneka bikaba iby'iteka ryose. Byaba ari ukwibeshya gukomeye wibwiye ko intego y'Imana ku buzima bwawe ari ukugukungahaza ku mutungo cyangwa kukugira ikirangirire nk'uko isi bitubwira. Ubugingo bwinshi Umwami Yesu yavuze ntaho buhuriye no gukungahara ku butunzi, kandi gukiranukira Imana ntabwo ari ingwate yo kujya imbere mu kazi cyangwa mu muhamagaro. Ntugahange amaso ku makamba ya hano ku isi, ni ay'igihe gito. Pawulo yari umwiringirwa mu murimo we, ariko yarangirije ubuzima bwe muri gereza. Yohana Umubatiza yari umwiringirwa, ariko yaciwe igihanga. Ibihumbi n'ibihumbi by'abakristo barishwe babahora kubaha Imana. Abandi batakaje ibyo bari batunze byose, abandi barangije ubuzima bwabo ntacyo basize inyuma bakwerekana kibaranga. Ariko iherezo ry'ubuzima ku isi si ryo herezo nyakuri. Mu maso y'Imana, ibihangange byo kwizera si abafite ubutunzi bwinshi, ibihangange abanyacyubahiro bo muri ubu buzima, ahubwo ni abafata ubuzima ku isi nk'umurimo w'igihe gito, bakawukorana ubudahemuka, bategereje igihembo cyabo cyo mu ijuru. Dore uko Bibiliya ishushanya inzu y'amafoto y'intwari zo mu bwami bw'Imana. Abo bantu bose b'ibitangaza bapfuye bakizera. Bari batarahabwa ibyo Imana yasezeranije abantu bayo, ahubwo babiroraga nk'ibikiri kure cyane, maze bakanezerwa. Ibyo byatumaga bavuga ko bameze nk'abashyitsi n'abimukira mu isi. Bashakaga gakondo irusha icyo gihugu kuba nziza, ariyo yo mu ijuru. Nicyo gituma Imana idakorwa n'isoni zo kwitwa Imana yabo, kuko yabiteguriye umudugudu. Igihe cyawe hano ku isi siyo nkuru yuzuye ubuzima bwawe. Ugomba gutegereza igihe uzaba ugeze mu ijuru, kuko hari ibice bitari byandikwa ku nkuru y'imibereho yawe. Bisaba kwizera ngo ushobore kuba ku isi nk'umwimukira. Hari inkuru ya kera abantu bakunze gusubiramo ivuga iby'umumisiyoneri wari utashye agiye mu kiruhuko cy'izabukuru, aza kwisanga mu bwato bumwe na perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Bageze iyo bajya basanga ikivunge cy'abantu, bande ya gisirikare ivuza fanfare, bamusasiye umukeka w'umutuku w'icyubahiro. Abanyamakuru n'abanyacyubahiro bose babukereye baje kwakira umukuru w'igihugu mu cyubahiro cye. Misiyoneri amanuka ku bwato nta n'umubonye. Agenda ababaye ndetse ashaririwe, atangira kwitotombera Imana. Hanyuma Imana iramwongorera iti, ibuka mwana wanjye, we ntiwari wagera iwanyu. Ugikoze ikirenge mu ijuru, uzahita wiyamirira uti, kuki nataye igihe cyanjye nita ku bintu by'igihe gito? Natekerezaga iki? Kuki nataye igihe cyinshi, imbaraga ndetse n'ibitekerezo mpangayikiye ibitazarama? Ubuzima nibigukomerera, niwumva ushidikanya bikurenze, cyangwa ugatangira kwibaza niba kubaho ku bwa Kristo hari icyo bimaze, ujye wibuka ko utari wagera imuhira. Umunsi wapfuye ntabwo bazagutwara bakuvana iwanyu, nibwo uzaba ugiye iwanyu. Umunsi wa gatandatu, gutekereza ku ntego y'ubuzima bwanjye. Ingingo yo kuzirikana. Iyi si iwacu. Umurongo wo gufata mu mutwe. Ntitureba ku biboneka, ahubwo tureba ku bitaboneka, kuko ibiboneka ari iby'igihe gito, naho ibitaboneka bikaba iby'iteka ryose. Abakorinto ba kabiri, igice cya 4, umurongo wa 18. Ikibazo cyo gutekerezaho. Kumenya ko ubuzima hano ku isi ari umurimo w'igihe gito, byahindura bite uburyo nsanzwe mbaho muri iki gihe?